Narame na Karemera bakomeje kwishimira intsinzi bakesha gahunda nzamura bushobozi bw'umunyeshuri. Rufonsi we byamukomeranye. N'urunana. None se ubu ndahire giti? Rufonsi nkubwiye ngo urahira. Ariko se nambwira ukuntu ikintu cyabera mu mudugudu wawe ntukimenye. Mbwira koko. Aho namwe mwamushatse kuvuga ko nta kintu nkora mpara ntembera mu mudugudu gusa. None se abaturage kubayibona mu dugo. Ni gute utabibona kandi uri umuyobozi? Iki nama koko ni ikintu bavuga ngo ntiwakibonye. Iki nama kiri mu gishanga koko. Erega simvuga ko ntakibonye. Narakibonye rwose. None se kuba bibonye ubikoze hwiki? Nge navugishije umusore ndamubwira ngo abireke. Ah, none se yarabiretse. Ubu ngiye nta moto nasanga rikoza mu kinamba. Kubireka ntiyabiretse. None. Ndetse ahubwo yatangiye no gutsindagira mitaka ngo yagura hazajya parika. Ngaho nyumvira. Ibyo byose bikaba birebera ukicecekera koko. Ako umuntu wavuze ko narirutswa niwe wampemukiye rwose. Birasa nkaho ikintu cyose wumva ko mbeye. Ngaho ngira uko byagenze kugira ngo ikinamba kiyo kimaze imyaka ibiri yose gikorera mu dugudu wawe utabizi. Mbwira rufu, mbwira rwose. Navuze ngo suko ntabimenye. Narabimenye rwose ko umwana w'Iriyamu yakoze ikinamba mu gishanga kandi bitemewe. Ega icyo si cyo nshaka kumbwira. Icyo wakoze kuri icyo kintu n'icyo nshaka kuruta ibindi byose. Kuko urabizi ko twasobanuriwe neza ko ibishanga biyungabunzwe neza ari ishingiro ry'imibereho myiza y'umuturage. Icyo nakoze rero naramwigishije. Aha. Mwereka ko kogereza ibinyabiziga mu bishanga byangiza amazi y'igishanga. Mwereka ko hariya amavuta y'ibinyabiziga yagiye mu bishanga ateza ibibazo. Mwereka ko abantu baza kogereza mu kinamba kibaza n'ibinyobwa mu macupa ya za parasitike bakajugunya mu bishanga, ibyo byose bikabangamira urusobe rw'ibinyabuzima biboneka mu bishanga. Aha. Hanyuma se ibyo byose kuba yemubwiye byatanze iki? Waramwigishije rwose birambuye n'ubutumwa bamuhaye neza ndabyumva. Hanyuma se? Hanyuma nyine ndakomeje kumwigisha. None se wowe ntubizi ko kwigisha ari uguhozaho giti? None se mudugu ageze aho atsindagira itaka mu gishanga agambiriye kugikamya ubwo amasomo wamwigishije arayumvise? None se ko namubwiye akaba yarananiye nkuri kimuyobo? Noneho nabonye ashobora no kuba yarahinduye amayeri asigaye akura nijoro. Urumva ntacyo twakora rero tumureka akomeze yangize igishanga turebera. Nyine keretse munsi abeye daso ku murenge bakazaza rimwe tukamurarira nijoro tukamufatana igihanga. Reka ntabya nijoro rega ibyo akora bikora ku manywa ku mugaragaro. Abadaso ntacyo ndaje mbagushakira mugende umurebe ndabizi ko naka kanya turimo kuvugana. Ubu ngubu bari gutunda itaka ritsindagira mu gishanga. Ariko banza uyirangura yose mugi. Mbona nta mwenda n'umwe uri muca. Erega mwa bantu mwese narekaga mu isoko. Ariko ndabona ibyo byarahenze ku rwego ntabitekerezagaho. Aha. Ahandi se mwari mumeze mute we? Mugiye abana bari baraho. Shabaraho turashima Imana. Nuko nuko. Namwe nizere ko ari uko na Filipo. Natwe nuko pa turaraho da. Biganza na murumuna yo bameze neza nta kibazo. Ni byiza rwose. Ahubwo se anye. Ni ukujyana ukatwicira icyaka. Ubutaha nawe njye nkubaza ngo Patro ameze neza. Gahunda ni iy'Imana n'ibyemera icyaka kizicwa da. Ahubwo se we mbabaze mufite izihe gahunda mu cyumweru gitaha. Aha. Cyangwa mugeni shabikubajije abizi. Oya ni ukuri pe ntabyo narinzi. Ahubwo ntivumbuye ndumva navamo umupfumu mwiza. Umupfumu mwiza suragura ibiki kandi. Ntakubajije ati se wowe na titireri mugeze yamupanga gutwikira icyaka. Bihura n'uko uzaza kumwereka ababyeyi. Yewe namwe nta kigenda cyanyu pe. None se mbabajije gahunda mufite mu cyumweru gitaha. Mwita mwiyumvira ibyo kuzana na Sheri mu rugo. Cyane rwose. Nushaka se kutubaza niba tuzaba duhari ngo tuzaze kugufasha kumwakira. Nta kigenda cyanyu rwose. Ubu ntabwo mwibwa ko icyumweru gitaha tuzaba twatangiye ibikorwa byo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi muri Mata mu 1994. Yo. Uzi ko byari byandenzeho koko. Shabirumvikana. Ntabwo waza kwerekana umukwe abandi bari mu bikorwa byo kwibuka. Nagira ngo ahubwo niba muzabona akanya mumfashe mu bikorwa byo kugenera urubyiruko ibiganiro bitandukanye bivuga ku mateka mabi yaranze igihugu cyacu. Ako kantu ni keza cyane. Nibyo rwose. Kuganiriza urubyiruko amateka yaranze igihugu ni inkingi idufasha ko ibyabaye bitazongera kubaho ukundi. Rwose pe. Ahubwo nye uwo ukomeza ubikurikirane umenye gahunda zateguye umudugudu wacu noneho natwe tuzabigiremo uruhare. Sinzi ibyo byawe rwose akazi sinagakora. Bimeze gute se? Birabyoshye cyane. Umuntu arebye nabi rwose yajya ntiyagurutse.
wakwirese ko n'undari wowe nabitekeye reka reka kirabijyane sinshobora rwose kunyuzwa mu misoto ndo umuntu w'umugabo bimereze mbibike mukanye umwana namara kunyo hase ko mitamera nk'umuntu utigeze agira icyo ashyira mu nda mpane icyo gikapu ahubwo nsubire mu kazi iki gikapu cy'abanyeshuri se wagikuye nicyo naguze ariko karemera rwose nawe ukunda umwana wawe ugakabya da ubu si umwana utarana kambakamba watangiye kumugurira igikapu cyo kujyana ku ishuri koko iki ntagare cya bibi wacu ni cyande se ko wakivanye ku kazi ukabona gisubijeyo nicyo naguriye narame nk'igihembo cy'uko yitwaye neza ngiye kunyura kwa mukecuru nyimuhe mbone kujya mu kazi ngo ngo iki kareme ngo igikapu ngo ni cyande ni cyane arame yewe sinakimwemereye wumva koko ariko kareme igikapu cyiza gutya gifite imifuka ku mpande ni imashini ifunga watinyutse ukigurira narame si cyiza se ari cyo gitwaye ariko ubunzigire ni koko kareme ni gute watinyutse gufata udufaranga tubonye aho kudukorera wita ku rugo rwawe ukajya kutuguramo ibikapu byo guha bene wanyu none se wabuze icyo nuri ibitenge ntubifite ibiryo ntibihari umwana ntiyambaye ikibazo kiri muri uru rugo ni iki none se kuba ibyo bihari bivuga ko amafaranga yose yo muri uru rugo ugomba kuyatagaguza nk'aho wowe nta bibazo ufite mu muryango wawe erega urugo rukeneye irindi terambere itari ryo kurya no kwambara gusa ariko ndumva kugurira umwana igikapu cyo gutwaramo amakaye atari bibonuri cyane koko yari afite gashaje mu gitondo twari twavuganye ngo iki kareme sinakubwiye ngo ibyo bintu byo gutagaguza amafaranga ngo urahemba narame simba ishyigikiye ariko njye numva kudakomeje kuko nta kimwe mbona mu guhemba umwana witwaye neza ku ishuri wibeshyaho se nyine sinakubwiye ntitwamaze kuba umuryango hari ibyo dukeneye nta mpamvu yo gupfusha ubusa amafaranga nkaho twebwe tutabyaye none se kuba twarabyaye byadutuje ku kirwa ku buryo nta muntu tuzongera gukenera cyangwa ngo nawe adukenere shahuri na jokeri kabisa ubwenge bwo gukora mu ijoro wabutekereje ute kwiri banza wakiri kwaca ryawe mbere na mbere ubundi tubone kuvugana aha nibizima rero nibizima rwose ngaho jomba hakandi gasengisa se sha senyisa se yagatiki byanayo niyo twavuganye wana ariko se wakubise hagasengisa nkaza kunywa icyuma mwana William wowe none hagaciro ahantu nakoze uko hangana koko urabona hasigaye hangana iki cyakora byo wakoze rero hey. Uziko nidukora andi majoro abiri parikingi izaba yabonetse ihagije rwose oya nibizima pe wowe shyiraho iyo note njye kwitamo akantu urabizi ngewe ndi umukorera bushake n'iri joro nshobora kurara mparangije ntimpamvu oya Pascal wingora rwose wingora rwose yego ndabizi ukora na kime ariko amafaranga yo jyana yo ngaya niyo twavuganye kandi nta yandi nshyiraho rwose shitawa haya agaciro imbeho y'ijoro ariko uzi kurara ukora abandi biryamiye kandi noneho nakora ikintu kitemewe uzi ku isaha n'isaha bakugwa gitumo none se wagize ngo baguca kengewe byangwa amahoro ngaho rero jombaho turuwasa basi ngo iki ni ukuri jombaho 300 byibuze kandi muri 300 nturuhanye cyangwa umbwire niba ubyanze nzashaka akazi ahandi hatanshyira mu byago byo kuba nanafungwa ngo ni uko nakoze ibintu bibujijwe akira desa niyo mfite ariko ukomeza akazi rwose kandi ushyiremo kime kabisa ushyiremo imbaraga cyane sha nawe nubwo utangiye kugira ibiceri ariko uri umufarafuzi ntako ndi yampereza nyine nta kadaforitamo erega umenye ko ayo ngayo uri bundiye y'ubukoboyi akazi twari twumvikanye bibiri kandi nayaguhaye aya desa nyine abaraye agacupa none se uzaba umukire gututagurira abakene agacupa mwa nzakira ntese ubona n'aba banyamashyari nka bamugisha bamereye nabi kugira ngo iki kinamba nticyari gitangiye kuma ku biceri naho se nagende mugisha se ubundi ashinzwe iki mu kagari ahubwo reka nkwereke ukuntu tubigenza tukuzuza iyi parikingi vuba ugiye kugarura madamu muze kwakora muri babiri se oya ntabwo ari icyo nshatse kuvuga umukobwa jana afite umwana wonka ntabwo yaza mu kazi k'ijoro ahubwo reka nkwereke rero ko hari igihe ku manywa mba ntafite akazi Pascal bariya ni bande simbona ari ba Alphonse n'abadasose byanze bikunze baje kudufata tu umva Pascal urumva umva kuno ibintu bimeze ubundi sindi yari narambitse inda ku muyaga kera n'uzubara bakagucekira utahirahira uvuga izina William ubwo njye nakomeje William we winsika ahubwo ngabo baradukurikiye urabona atari igikapu cyiza senara ni cyiza cyane rwose nanjye wakimanye nkajya nyitwaramo amakaye ndakiguhaye
urakimeye kareme cyangwa uranyinisha none se nagukinisha gute koko nawe kandi nabikwemereye mu gitondo kuko nzaguhemba none umembye iki gikapu ntumbwiye se kari cyiza cyane ni cyiza rwose kandi ndishimye cyane kareme urakoze cyane ubutaha rero ugomba kwiga neza ugatsinda birushijeho kugira ngo uzabone ibindi bihembo byiza cyane nibyo pe ahubwo nzaba n'uwa mbere n'uwa mbere sha ukaba uwa mbere narame bakagusoma imbere y'abandi bose ngo ni wowe wabaye uwa mbere ntacyo mvuze ubwo nayo nyine wibwire nzabikorera kugeza mbigezeho kereka gahunda nzamura ubushobozi niva gusa kuko niyo yamfashije kugera kuri aya manota yose sha ntabizajya kuko mwarimu wanyu budensi yanayambwiye ko ari gahunda y'igihugu cyose ubwo rero nzaba uwa mbere mu gihembwe gitaha gusa ariko nanone mfite ubwoba umva kandi narame umukobwa wanjye ibyo nicyo atangiye niko ye umaze kumbwira ko uzaba uwa mbere none utangira kugira ubwoba n'ubwoba bw'uko bashobora kunyangira gutangira igihembwe cya gatatu wangirwa kubera iki se kandi bimwe bya mama kugira ngo ngusibe umukorere imirimo ndatinya mwarimu ko yazambwira ngo sinzagaruke ku ishuri nishyuye igitabo harya cya gitabo mama yaciye ntabwo aracyishyura yaranze ngo ni amafaranga yifite yo kwishyura ibitabo kandi mwarimu yarambwiye ngo nzagaruke nyizanye none se kuki mama adashaka kwishyura igitabo ikishuri yaciye koko byihorere nara ntibigutesha umutwe mama nzamwirebera mubwire yishyura igitabo cy'abandi none se nubimubwira azabyemera ku buryo tuzatangira igihembwe cya gatatu yari amaze kukishyura kareme kandi Stefa ubanza ugira amahane nk'ubu uranshakaho iki koko agatsinda kirya abandi icyo bakirya kikishaririza ubusa ari njye nawe ninde washotoye undi uwashotoye undi ni wa musanze we mu rugo urumva ubusa ahangaha ko ari iwanjye waje kuhakora iki ariko sha Patrick niki se reka tuganire nk'abagabo tuganire iki se kuva warantwaye umugore ubu nawe wamaze kuba umugabo ntukira umwana tuganire iki se kuba bwije kandi icyo nshaka ari ukujya mu nzu nkiryamira oya mbwira nk'ubu ko utangiye gutwara abagore babandukira umusore ubu uzageza mu myaka yanjye umeze ute meze neza nako nakubajije nabi reka ikibazo cyanjye gisubiremo subiremo kutangiye gutwara abagore babandukira umusore urabona uzigeza ku myaka nk'iyanjye nzawuzibona iki se kwigezaho hari isezerano mfitanye no gukenyuka sha Patrick sendagura se naroga ariko rwose nakurahira rwaje kariko ntaho uzigeza ese ku ntego iminsi nzawuzibona iki kwigezaho ngo nanayirenze ubu se niwe muntu mukuru dufite muri Nyarurembo yose iyo ntuza yawe nutayishumika sizaba yagukundiye cyangwa ugize amahirwe bakaba bataraguca igihanga ubwo waba uri ikimuga barakuvunnya umugongo Stefa mvira mu rugo niryamire urumva cyangwa ubwire niba waje kumbera umuzamu nkinge niryamire undaririye tumvikane ahubwo uvuga ngo ukinge ujye kungirira umugore sha ariko niba warananiye inshingano zo kumenyera umugore wawe aho aba nkamugira neza nkamuha icumbi ibyo mbizire wakamuha icumbi wavuze ko aryoye ubudasigazara ko nakubwiye ngo umwirukane waramwirukanye ahubwo wowe uvuga ko uri umugabo we kuki utamushakiye aho aba ngo areke kuza kuba iwanjye papa ndashaka irindazi dore akanako ntarushyeho agapusi iyi nyamaswa niyo wita se ndekera umwana aza nsuhuze na di cyangwa uvuge niba nawe waramuhaye Patrick atakiri uwanjye bakurikira umwana sumari iki uzi icyo yambara uzi aho arara uzi icyo arya nagarukira ahubwo atarakozaho n'imitwe y'intoki Stefano Saremera agenda adashuje umwana we William na Pascal se bo bafatiwe mu cyaha cyo kwangiza igishanga birabagwa amahoro ntuzacikwe n'ikiganiro runana cy'ubutaha ikinamico runana mwitegurwa n'umuryango urunana development communication ku nkunga ya USAID binyuze muri gahunda ya Aurora wihaze no ku nkunga ya UNICEF binyuze muri gahunda y'ishema program mukayikurikira kuri radio disc wa gatatu no kuwa gatanu saa 11 n'igice z'umugoroba ikinamico runana kandi mwayikurikira kuri YouTube kwigeraho no kwandika ijambo urunana official maze ugatanga n'ibitekerezo uramutse kandi ufite ikibazo igitekerezo cyangwa ubuhamya wifuza kutugezaho wakohereza ubutumwa bugufi bwanditse kuri 0783181064 mushobora kandi kunyuza ubutumwa bwanyu kuri page yacu ya Facebook kwigeraho no kwandika ijambo urunana tubibutse ko tubagezaho ikiganiro gikubiyemo ibice by'urunana mwumvise mu cyumweru icyo kiganiro tukigezaho ku cyumweru saa moya n'igice za mu gitondo kuri Radio 10 dusubikiye ikiganiro runana cy'uyu munsi naho ubutaha.